none se ari kubanza gukora filime yawe no kubanza ubukwe wahitamo iki Sharika nago ngiye kukubeshya Peter oya uze kutari sugi nabwo mu kiganiro banabizi kufite umugabo nago ndiyo iyo utekereje nk'igihe wabutereye kari kerara ni iki kikoza mu mutwe cyaje washatse umaze nk'imyaka inga w'ubutaye Nukuri kw'Imana urabyibuka nkaho byabaye ejo se nese nabyibagirwa se kuri kundeba nirari irari kandi umuntu mukizwa nkanje mukizwa noneho itegeko rivuga ngo ntuzifuze umugore wundi ntago urize ntago anyifuza se none se ninde wahisemo ko wakina uvuga ikigoyi okay ninde muhanze urumva mu Rwanda watorera kuba Mr Rwanda wa natorera kuba Mr Rwanda Mr tujye muri comedy ho rero gato dusoza comedy byoroshye uraje uhitamo umuntu umwe sabi cyangwa mitsutsu shaho gose kugiye kungura The Choice Live Oya uze kutari sugi nabwo mu kiganiro banabizi kufite umugabo Nago ndiyo Ahubwo se naba ndiyo gute mama wanjye yabaroga Ego Ahubwo ndiyo pe na nubwo ntewe ishema no kutavuga yuko ntari Ariko yereka ngo bazi ikibazo Manize ariko ibyo bintu bitafashe Ikiganiro cyatangiye Wabifashe Abifashe rata bitazasohoka akagira ngo nago yari yabifashe umva nkubwire Kusetsez. Wose uri imanzi? Isoni imanzi. Uri imanzi. Isoni zinyije imwe itana itana baho ya dani. Imanzi ifite umutwe ungano. None se bikuza umutwe. Sage. Bikuza bibyimbye umutwe. Bibyimbye umutwe bigatuma n'ubwenge bwiyongera. Ya dani agomba shishikarije kubikora ibikise. Kubuta. Ubukize. Ubumuntu. Ubuntu buntu. Aha. Cyakoze mano isu ntera isu ni kiganira ari bwo tugitangira. Nuko ari ku Imana. Nge mbabarira umbwire, urumva? Iyo utekereje nk'igihe wabutereye. Kari kerara. Ni iki kikoza mu mutwe? Cyaje byari byiza. Ako ni kera. Ni kera cyane. Mani nibi gutano se bitaba kera. Uziko maze imyaka 11 nubatse. 11 wubatse. Ya. Ubwo ngubwo washatse umaze nk'imyaka inga w'ubutaye njyewe nabutareye ku mugabo wanjye oya none uzi ko yabunesheje yandike muri komante murazi kwitera oya serious ku mugabo wanjye ni ukuri kw'Imana urabyibuka nkaho byabaye ejo se nese nabyibagirwa ntabwo nabyibagira kubera iki utabyibagira by the way icyo kiganiro tukivuga tukivaho gusa nzi ko ari ku mugabo wanjye oya mbere yuko tukivaho tubwira impamvu utabyibagirwa ntabwo gute se ntabyi nta nubwo byanamva mu mutwe kuko nyine urumva byarabaye bivamo n'inyungu bivamo umwana wanjye nibwo wahise unatwita bego umugabo ze kubarira umugabo wanjye ararenze n'umukinnyi ako disi mana ahantu ari tunamukomera amashyi mana kuba yara guteye inda agahita anavuga ati tubane oya nago yaneye inda just mba mu rugo yayineye tubane mubana wow umunsi wa mbere n'umwana nikiriki nge nari ngize ngo wabikoze nese ubu mwari mwakoze ubukwe cyangwa ne ase kuri kwinjira muri gahunda z'urugo cyane ase bitwambajije ibindi bw'abanyamabanga ubu ntabwo twari dusanze butarabaye turagushyira ku rutonde rw'abo tuzanywera ejo muri kiramani na duhaye amazi ngase mu me support twabuzwa n'iki muyimi bufunzi twari bantu banje bakunzi banje ni mu me support nkora ubukwe Philippe uzashyira ngahe nanjye arega bya mbere yewe uzashyiraho bitewe na budget ihari ikenewe urumva biterwa n'ubukwe bwawe revu ushaka ko bubaho nibyo nanjye rero nago uzaba ukeneye ubukwe
wenda bwa miliyoni imwe miliyoni imwe urugero rwabo n'urugero ntanze ngo nyitange yose oya wenda nikubwira ngo wenda nkangahe ugereranyije nyine butari butarenze ndeke kwihanika nanone ariko budaciriritse buraho buri mu rugero shiramo ikigero cya miliyoni bishiramo ikigero mu nka miliyoni zingana miliyoni 10 cyakora 10 ntabwo bwabuciriritse nanubwo bwaba ari na fake wakibonye cyagiciro nca kiranyigwaye naba nkabije wabukoze nkwandike mutangire mwiyandikisha abantu bagiye kunterera nari guha nari yanayagu mani nge sabivugiye hano nzagarura kintu kiganiro nkatekano kantu nutayama mani na amafaranga menshi si ibintu byoroshye usaba amafaranga ari kuvuga ni menshi ayamaye umurenge wonyine warangira ni nushaka uzavugane na boss amamagara nze nkore bakwishyura urumva bitoroshye ahubwo kudakora ikibazo ubwenge buragira kudakora ubwenge buragira noneho se gutyo uri kuvuga nuza boss wanjye kiramani we noneho ninjye mbese uri kwinanirwa Clapton ninjye uri kwinanirwa none subwo kokomana n'abacuti banjye bakuri bari kudukurikira mwiyandikishe kuri liste ndaye noneho kagwira noneho mita nshyira hagatari niwe uri kwinanirwa n'ubushobozi bwa buraga mani yewe rwose Filipite ibintu byananiye sinananirwa gufasha abandi bana kubikora hasa wa mugani wategereje utegereje kandi uzi ko ushaka kuzadukubitaho igisasu rimwe tugatungurwa nise nagumva ko nagumvishe ko nabukoze mu ibanga amakuru ntabwo yigeze akugeraho nsha nabutaha nzi neza ko tutabana nabi wanumire byose ni ibiki ako buriya mani wa mu bebi we Filipite atereta mani urya neza urya neza urya umujya muzi gukora ariko se umunsi wabaye mani umunsi uzashaka uzi ko utazongera kujya wirushya ujya mu kazi kubera uzajya urya nyina yo wa savinzi kareka ndakennye meze nabi ninjye musoromerewe nabi imana iri kukumva imana iri kukumva imana nyine igomba kunzamura ikanyongerera irenzaho kubera ko ibintu nshaka gufasha ubwoko bwayo ya bikeneye ubushobozi ni ukuri kandi Filipita akunda gufasha abantu benshi benshi ariko defo yawe ariko ntagari defo ukora utuntu twawe wicecekeye gake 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 kandi nibyo byiza nibyo fresh ya basa neza ariko thank you so much se kuri kundeba nirari irari kandi umuntu w'umukizwa nkanjye mukizwa noneho itegeko rivuga ngo ntuzifuze umugore wundi ntago urize ntago anyifuza se Aha nunicaye rero. Shayimani baba akomana uyu munwangira kuvuga ibiki? Aha nunicaye hari amagambo atahagera. Uvuze ngo iki? Hari ibi. Oya nacyo. Hari ibi ntumva. Dusubize nyuma warumbajije? Nari nkubajije. Ni umeze neza koko. Eh urakoze cyane. Na urambwira ngo ndi kukureba nirari. Ni nari mbonye nyine urukwirigirisha nga. Ibintu bongeyeho nyuma. Mana umujama ureba umu bebe akajya yizanishwa karimo imbere. Wo singe ntumbeshere. Ntumbeshere Rufonzine. Rufonzine, Rufonzine. Rufonzine asha. Ntumbeshere. Gusura asa neza pe. Urakoze. Noneho njyewe rero kubera ko appreciating abantu basa neza hari igihe abantu bagira ngo ninjuga. Biba nk'ukuntu bajyanishije utwo tubara urukweto. Agasakoshi. Iherena. Mu mutwe harya kwafunzemo bakita mu iki. Ni gutya nyine gafunzemo boko. Yakoze uba wateguye agasaka ameze neza iyo ngiyo se ni Versace marke wayibonye cyakoze uzana twica sawa nyine n'ukuntu Kigali naniye se wari uzi nkuru ko ngiye gusubira I Rubavu Kigali yanze mani Kigali yanze amafaranga yabuze akazi kabaye yankurye fonse nibishoboka ngiye kureba urukundo rwanyu ntabwo bibaho kubona ndi guseka ariko ndasubira mu cyaro subira mu cyaro none yakujyana ndavurire muri Kigali oya n'ukuntu tugukunda ko uzi ikibazo cy'abantu Peter abantu bagukunda ku magambo
ako byagera mu bikorwa bikabikibaza kuburyo wampamagara ukambwira uti ndaburaye okay Peter wamfasha bwa mbere n'ubwa kabiri wamfasha yes oya ibintu bibaye tuju nago byari byiza arego munararambirana ico nanga nange sinkwifuriza ko uguma muri yo situation sibyo ariko ikubayeho kandi nta kutagize bitandukanye n'umuntu naba nzi neza ko nta kwagira umuntu mba mbizi nkavuga nti uriya amasaha yose bayibereye mu kabari sibyo yirirwa hangover nakazi namurangiye cyangwa nako yari afite yakinnye nako nyine ubona ta dahasoringa araho gusa yifisha ubuso nguwo wamufasha rimwe kabiri ariko wenda ukajya unongeramo nakantu ari ku message ya momo iziri bandi magambo ibyo rero nibyo nanga that's why mbacaka gukora cyane nyine mana uzu umuntu ugufasha kongeraho tundi tuntu wange inyuro eh nange inyuro pe inyuro rero zituma umuntu akora cyane niyo mpamvu ngiye kuba nisubiriye mu cyaro eh nkabanza nkareba ikirere uko cyifashe nkazagaruka noneho bimeze neza urabeshye ariko uzi koko wavuye Rubavu ya nuri siko iyo uri kuvuga umuntu aba yumva nta kazamo n'ukuntu kazamo ntabwo uri kukumva umeze gute ntabwo uri kukumva ntabwo kazamo ntabwo uri kubyumva sindakumvaga uragire mvuge ate mvuge nka ruvonzina oya ako gato ntabwo kaburamo ariko nyine urumva Kigali nagezemo demi seti nyine bigenda bishira wari uje gukora iki nari nzanye na mami wanjye yari afite akazi naha mama wawe yari afite akazi na akora mu bintu bijyanye na siporo mu bintu bya siporo muri akosi muri akosi akoramo ibishyize nyine ni nusanye federasiyo y'ibijyanye n'umupira ariko mu bakobwa aratoza arakina kera aratozaga abivamo nyine ayobora bisanzwe asigaye ari umuyobozi arakuze wari ufite imyaka ingahe uzi Kigali bwa mbere taza neza abantu akumva nigiye navukiye n'ibiki byose ejo bundi Rowiti nzaba mfite anive nutama gift ku itariki umunani Rowiti z'ukwa karindwi July Erike ndabimushinze Rowiti z'ukwa karindwi njye kandi ubu gift budafatika simbushaka yahuzu kibazo ushobora gusanga nkawe gift ifatika ari bombo biterwa n'ikintu umuntu akundereka ahubwo biterwa naho gift iturutse njye ntabwo nafata bombo iturutse kuri weho Erika warabizi Erisa ubizi umva ejo bundi hari umusore w'inshuti yanjye yagize aniveriseri sheri wamuha box yes Mani wari uziko box atari na nziza oh, yeah. Box suve ntabwo ari amagifti meza pe kubera iki suve boxa na sute burya nayo sinzi ko nayifata urabeshya kubera iki boxa nese bivuze iki ari byiza ngiye ahubwo nagira ngo ubwo bishatse kuvuga ngo aho hantu uhitondere nanjye nashyiramo imbaraga zanjye mu kuharinda ukuntu mashaka ahubwo yimwambike yo boxa abandi babebe bajya babona ko ari nziza bayimanure bayimwambike yitange ariko noneho ari umukobwa wambwiye ati ubundi umukunzi wawe yaguhaye boxa ntabwo numva ari byiza ngo aba yarabonye izo wambara ari hafi ariko nanone sadepa nanone mbonye wambara ibi boxa bimeze nk'amatayo uri sheri bisa kuki utagenda ngo uzimugurire uzimuzane aho kugira ngo urindire aniveriseri ye uzimufungire uzimu ahubwo nanjye ibyo nanjye kukubwira wambara amaboxa nyina nkabona nyina arasebetse kwanajyana nkakubwira ati be dufata utunutu niyo wanatwishyura kugira utabona ko ngusuzuguye ari igihe umuntu aba afite amafaranga atazi kuyakoresha wari ubizi ufite amafaranga utazi kuyarya neza utazi gusohokera ahantu hiyubashye kandi atari uko wenda wagundiriye nyine udafite ubusirimu mu mutwe hari n'abantu babura n'umwanya wo kujya gushopinga utuntu nk'utwereka akaba azi ko ibintu by'ingenzi uburyo se ujya gushopinga bwo wawubona ugashopinga ibintu biciriritse bitajyanye nawe cyakoze nanone arego no mu mutwe harakonta no mu mutwe harakonta buri ubusirimu burakonta hari ukuba ufite ubwenge ushobora kuba ufite ubwenge ariko utari umusirimu ukantu ubushyizemo ntabwo ari keza kehore
kandi ubwo ari wowe ningero wazitanga oya narwo nanze narugero watanga ngaho tubwire gift zifatika rero kuri wowe nizi oya na usko wabikomeje eh nabikomeza oya reka basi wenda iyo ariyo yose kuri uragira ngo nzakuzanira amaherene ushaka ingofero oya maze niyo wa mashikarete oya narindi muri joke gift yariyo yose biterwa n'umutima uguhaye so nje uyimaye wabikuye ku mutima ntabanje kubikwibutsa iyo ariyo yose biba bihagije akazi ka mbere wakoze ukigera I Kigali na ka Alphonse mani kugiye kwinjiramo cyane bitwaye iki sali sava umva akazi ka mbere nakoze ibintu byinshi ariko akampemba tuvuga akampemba nari umubyinnyi wari umubyinnyi Wabyiniye abahanzi? Ya. Mu ndirimbo? Niko kazi kandi wakoze? Na ma stage. Muri Guma Guma. No muri Guma Guma warabyinaga oya? Wabyiniye nde muri Guma Guma? Se ni ngombwa muvuge we. None nge nanakozemo melody akibaking. Akibaking. Na bacari na nina. Hai. Ba baking abose? Yes, bataraba abahanzi nyine ngo bibe official. None subura mufana mero di umubonye ubona ari cyamamare nawe arabizi iyo umubonye ubona ari umustari cyane kwera ko ari mu bantu bakoze cyane kugera bagera aho bagera kwa komba nibaza ko nk'umuntu wakuze umubona nyine na muhanuzi waba niko bajya bavuga niyo wende umenyereye umuntu agahinduka ikindi kintu kirenze ntago nyine uba umwemera nk'uko nabandi bamwemera birenze ariko nyine melody kuva kera ni umuhanga kuva kera ni umuhanga pe So rero nge nako byanungu yahageze mba mbona byo bintu naye ndabyemeza ko ari umuhanga cyane ntago umbwiye ariko icyo giye ba melody ba baking harimo jazz family banuza charina nina oya charina nina yara baking aga na abahanzi bari bari muri Guma Guma okay ba Jay Paul Karfani ya baking aga nawe ngira ngo bulldog hari naba arerimo buri abanoresi ntibarimo nanoresi nawe yararimo nabakamishingira ngo naba no kuri nusange nge nakoze kuri ya 2014 2014 eh niyo nakozemo ubwo wakoreraga nde nuza sendere niwe nakoreraga sendere ariko 2014 ubwo yarasi bwa yarafite akabari ya mani anishyuraga neza uriya mu boss n'umureye kuri yishyuraga neza pe sendere bari seri undi munda kubona urimo urabyina ngo soroma soroma zabaze titi aregaranzi titi somyaho titi bro zabaze titi yaranzi je man nose aba baje vuba man aba bapeti nago mbitsa aba peti ariko nge naje mbere yabo serious naje mbere yabo na ba divine nukuri kwima wenda bari bahari nago mbizi ariko nge umwuga wo kubyina nawo koze kera cyane sa bibongo bu wakoraho ko ku piano wari kubita ubu ndashaje igiceke ni igiceke hari abantu babyibushye banabyina ubu piano wari koraho na nariceke ariko nabirenze oh yes ariko nyine nago kuryo twatuntu twaguri kera ye unajemenye ko nkuze koko oya naho kukuze rufonse uracyari muto ahubwo wenda nuko wageze ku bintu bikomeye ukiri muto ya ibiki bikomeye umuryango izina urumva akazi keza career yawe iteye imbere gake bigenda bise kuvuga ngo ni ibiki utageze kubera imana bise ko mbona wenda kubira karira oya nuko nuri Aba shoko ari nk'inzozi ufite za danje zanze man zanze ariko nyine ndabizi neza gake ni rwo rugero zimaranye nk'igihe kingana iki Wani yena gona nzi ko nzakina film Byagenze gute ubundi Ani byo natekerezaga Byagenze gute ubundi bwa mbere Yego narabikundaga kwa kundi ukora ikintu kimwe ukabona nago kiri gucamo ukajya kwese ahandi Akubundi banumva mwe kuba umucuruzi ukomeye byagenze gute se kugira ngo ujye muri filime nayinjiyemo 2009 ari kanwa nzi sumuze ndamuzi kuko nyine ari inshuti ya famiye cyane
narabimusabye tugurutse kwa kundi uvuga ngo rekanje kweseye abinjyanamo mbigiyemo barabikunda bakunda ibintu nkora ndanshena nyine mfatiraho Clapton Kibonke mwahuye gute Clapton Kibonke rero yandambagirije muri Seburikoko niho nakinaga niho hambere yabanje kumbona arambira ati ndakubonye mbona urabashe kwazakorana avuga oh nta umustari gemzanje ndinde se niyo wanunga kamera ntunyishye ndabyemera tujya gukorana ku munsi wa mbere sinzi niba nari nari ya mavubi sha namukoreye ibi naravuga ngo aremera aremera none se ninde wahisemo ko wakina uvuga ikigoyi ni ngewe niwe wabihisemo ni ngewe amuhaye iyo ide kubera ko nabonaga yamaye lore y'umunyacyaro ndambwa why not nta kina nyine niki kintu nakora cyerekana wenda ko ndi umunyacyaro nyirizina ndambwa se nakoresha ikigoyi wagishobora nagishobora nagerageza nubwo nasanzwe mbivuga ariko nagerageza kuko ari iwacu ambwa okay tubikore urakibuga mbona biremeye wumva ukibuka se cyangwa iyo ugeze iwanyu barakubwira bati wishe ururimi gamwa nina ndu utuntu mvugamo nkubu bigitangira abantu bibacu bajyaga bamamagara ati hari wakotoye uta uje uvuga gutyo bigenda nyine bizi bigenda bizi ni fresh sana ubwo mu bw'impamvu nari nkubajije Kibonke nari ndimo kwibaza inzozi zawe izo nizo twavugagaho uzimaranye igihe kingana iki zo gukina filime cyangwa zibi izo nzozi wavugaga zanze apana zo gukina filime ubuse sinzimaranye nk'imyaka 10 imyaka 10 irashize kuko ibyo mba numva nshaka gukora ntago nda nyine nago ndabigeraho bitewe n'ubushobozi yego ndakina abantu ni nabyo bankundira ariko mba numva naba umu producer ugakora filime zawe nkazicuruza nanjye nyine nkagiraho nzamura ziri ku ruhe rwego ubwo hari nka standard wenda yose nayo hari nka filime yo mu Rwanda ubona uvuga uti niyo nakora nkimeze nka gutya najyaniraho urabona nka filime zo muri zacu nyine ni filime just nago bazikora kugira zijye kuri YouTube filime nyine ubona zikoze neza zirimo ubuhanga zifite story nziza nyine buri bushobozi mufite nizo nakora ariko butaraboneka ari filime nyine ukora just kugira ushyire kuri YouTube wibonera amafaranga yego none se ari ukubanza gukora filime yawe no kubanza ubukwe wahitamo iki tareka nago ngiye kukubeshya Peter nabanza ngakora ibyanjye bikamereza umusaruro wo gukora ubwo bukwe nakubeshya ahubwo mu support nabanza ngakora filime yanjye nkashyiramo imbaraga kandi nzi neza ko ikintu kiza nyine kirarebwa nago ugihatiriza abantu none se ari bwa bukwe wavuze wakora ari na filime wakora icyaza gihenze kuruta ikindi niki filime iri hasi nago yagera ku rwego rw'ubukwe miliyoni 10 ni nyinshi nyine kuri filime ho n'eshanu zakora filime n'eshanu zakora kandi nzi neza ko nkoze nyine filime nziza yambyarira izo nashoye zirenze gihe gahunda yangira cyari yayindi twavuganye nafite gahunda yo kwiyahura none ngiye kubivamo gute napfa nari y'amafaranga yawe hoya wowe guse upfa kuvuga uti ndi tayari ni wowe ubura pita man niyo nagusaba support ari filime ngiye gutangira uremeye ni ukuri ariko uzasabe neza ko hari ibindi bintu ushobora gukora muri filime birenze ayo mafaranga uya nyine ikibazo ngiye kureba kandi make up yangira uzi ko se kuko amarira aje yareka ze nta kibazo biruhura umutima kurira ufite se aga serviette ndagafite agatishu hano ku buryo nariri imbere ya kamera agatishu karahari nta kintu bitwaye oya sha ni ukuri ku Imana ahubwo wakugira nsabe nabi weho uzambwire ibyo wumva ushoboye byiza bimfite akamaro Imana ni nziza ibihe byose ngaho gerageza wikomeze wikarimo ntabwo narira byarangiye ntazi byarangiye ntabwo ndi njyewe ntabwo narira byarangiye wegeze icyuma rero kandi umutima
woroshye nka watermelon cyarangiye ngayikomeze akoshye mane nago ndira ugire amaranga mutima nago ndira mane nyine na muntu ukigira urukundo really kugira uwo numuntu nyine ugwa support biragoye ko nyine maze igihe kinini mbyifuza ubundi nakabaye naratangiye muri uku kwa gatanu ako nyine kwera imbogamizi y'amafaranga amwe namwe narabona niyo mpamvu narabitangiye kubikora so na rero mba numva mbangamiwe kuba maze hafi imyaka 15 mu bintu afite ibikorwa byanjye abantanzemo babifite anumva bine ikibazo mana yumva kwifuza kwawe mana ibyumva ala kibal amen kandi bizakunda nkurikije umuhati ugira njewe I've been seeing you hustling uribuka hano nigeze kugusanga isura cyakora pita waretse mana byaranze kodisi byaranze kubera akaritse nkoreramo nyine byari bigoye ako nyine nari nese mvuga ati wenda biriya byamereza ibindi biranga ariko biruta kutagerageza yego biruta kutagerageza rero komeza ukomeza ukomeza urwane nabyo kandi ngwiye urugamba rukomeye nibwo babigiye gucamo nibwo babigiye gucamo kandi I know imana izabigufasha inshallah success z'abantu ku bantu batagiving up kandi izo nzozi zigomba kuzaba impamo kubera ukuntu uzicesinga kubera ndabizi ntago uruhuka cyangwa biba bigoye ko nsigaye nkora nijoro babigoye nabonye wa mugani warinjiye muri gahunda zo guhostinga yego anyway nshimira inshuti yanjye Anita niwe muntu wabinjyanyemo Anita Pendo ya nari nzi ko ntabibasha ariko arambwira ati gutuvuga ngo nako wabishobora gerageza n'ugatinye utagerageje so rero narabigerageje ngira n'amahirwe biramira biremera hari icyo rero ari itafari byashize ku buzima bwanjye hari icyo byakongere ntabwo kari akazi kw'abantu bajya bavuga batige karatinyitse ku muntu w'umumama nkawe urumva gasiga abana mu rugo ukajya kurara mukaba ru hostinga yeze kubona ari n'ibinyamakuru byandika ngo bamwe mu bakobwa bagezweho mu gushimisha abagabo mu tubari ubwo nawe abantu bakagufata muri uwo murongo ndakeka biterwa na karakteri zawe ngiye kubagora mu kabari nago bisobanuye ngo umuntu wese uza mu kabari amfate ijambo cyangwa ashake kunkoraho nago bibaho ngiye cyo nkora nyine nuko nza nabo bakiriya wenda nabona batakwakire nkaba nabwira umuserveri atakira umukiriya ibindi birenze ibyo ntabyo nagukorera cyane cyane yuko ngiye ndi proud yuko ndi umumama mba mfite umwana nasize mu rugo bandi kuvuga ati ahubwo reka nkore neza bamembe nturi yo sukari biterwa rero n'uburyo witwaye mu bantu bakubona ku buryo se ko buriya iyo abantu banyweye baba bafite ibindi bitekerezo nta mugabo uragerageza kubikinisha ntabwo baba banywa amazi ariko ugira uburyo ubatwaramo arega ni nguwo umwanya Filipita uzankoresha icyo ushaka ariko ni inkwi matayimu uzankura he none ko tuza ari wowe tuje kureba ntutwime umwanya tuzagaruka cyane twaciringa tukaganira tugasangira amasaha yo gufunga agera ntunamenya naho nyuze ko umuntu ashobora kukubwira ati hari n'akanyuma ariko kari mu rugo twagasomaho ntabwo nkiri muri iyo myaka cyangwa akaguhamagara akakubwira ati wabanje ugaca hano mbere y'uko tujyana hari ahantu ukorera aryo buri gukorera nkorera Wakanda Villa mbere y'uko tujya Wakanda wabanje ugaca hano mu rugo tugasoma irya mbere ibaze ko nari muri iyo myaka bashukisha utwo tuntu kandi ubanza ngo akazi kano ngo nyuma ngo nubwo ngo bafunze ngo tujye kukanywera no ko bavugaho ko igitsina gore aho kiva kikagera ikintu kiryohe ugutwi utapfa kugikwepara ngo se icyo kintu wambwira umugabo wanjye atambwira ni iki akenshi ko mbandi no kumwe nawe uburi mbandi kumwe nawe mukabari araza kama support kugira aze kunyura nawe ni ukugira ngo aze kugukyura nyine nonese natangiye nyine arigabo babwije akenshi bafunga saa munani urumva rero ukuntu ibintu bizurungutana
urazengurutse gutya ubwo twavugaga ibya guma guma igihe Senderi wahabyinaga urangiye uragarutse wisanze mu kabari n'ubundi handi watangiye ubyinira nago nge nigeze mbyina mu kabari no cyane akabari nanubwo nanabishobora kone ko kiri yagiye ibintu byo kubyina ariho hantu byari bizwi ra oya nge nakoreraga bino byo nyine performance zo kuri nuza zo muri guma guma no mu mavideo byo nyine nago ese Senderi mwahuriye kugira ngo amenye kubiza Sendera ziranye na mami wanje. Rero yaramutsabye ko yarazi ko nzi kubyina. Cyo giye twitorezaga hano na Tracom na San City igihari nabwo rero nigeze mbyinira mu tubari. Kandi wasanga ari we wa mukobwa wazunguzaga amabuno muri performance za Senderi. Senderi yagiraga umukobwa. Bano ba type babyinira platinum nibo twakoranaga. Finest. Na Hunters. Yagiraga umukobwa ukaraga koko bambaye imyeru Senderi yabambaga yamukaga ibintu yo bana n'umutuku cyangwa amadrapo y'igihugu yaratwikaga cyangwa zeneri uze muri cyahura mana umuntu abatarakoze ngarayo ko bica ariko nyine babigoye wabizakunda ukuntu datuza bigomba gukunda n'ukuri rufonsi bigomba kubaho shalom kandi na filime zisigaye zishyura yego Fimeze rahemba. Nago bikimeze nka mbere. Ari filime no ghosting ikikwishura menshi niki? Of course filime zinyishura menshi kuko mandi mu ma project agiye atandukanye. Uri mu ma project agiye atandukanye. Akubura kuba muri project nyinshi byo ntibigabanya urukundo abantu bagukunda. Biterwa ari ibintu byinshi ariko utabifitiye ubushobozi. So ngero nzi kubimanaging. Wowe uzi kubimanaging. Kandi njya muri projet bitewe ni yariyo nago njya muri projet ariyo sibonetse. Ubwenge uzi? Tatyechu. Nago. Nago boroshye kabisa. Ngira ngo turimo turagenda tunagana no kumusozo. Twihuta cyane. Hari role wowe ujya wirema. Ukabona uyikinnye ishobora kuba yakubera kuruta izindi zose wakinnye. Ahubwo se ari role ntarakina ayo wakina uri umurozi umurozi yego ari filime nakineye Uganda yego Uganda uri umurozi nakinnye ndi umusazi wakina uri umusirikare umurokore yego ariyo nakinnye nyine mfite role nk'iya muri de haso yarozine bazongere yego sha role nyinshi narazikenye koraga ndo wakera hariyo wari wakina bagukoreye nka makiyaje ukaba nk'umubyeyi w'umumama ufite umwana wakunaniye umwana wananiye yego subwo ariko izo ndi umumama zo ndanazikina cyane uri na sugar mami ya sugar mami byo n'ikindi kindi sindabikina wende ibyo ako nabyo nabikora nabyo wabibasha apfa kuba biranyishura ni ikihe kintu wumva kuri wowe cya gikomeye byagusabye kwihinduraho cya gukora kugira ngo bashe gukina role runaka nko gukina ndi umusirimu birangora gukina n'umusirimu birakugora kuko abantu benshi nyine banzi ndi umuturage rero iyo ngiye gukina ndi umusirimu bitsaba imbaraga nyinshi kumbona se umeze neza Kaverini Stairo iki nina ariko birangora tuvuze makiyaje nigeze kubona ka video kawe sha nunye butsira umuntu wansize nguteza abantu nguteza abantu urimo ka bebe naramubaje uzi gusiga nzi gusiga ibintu yankoreye wari wireba ukagira ngo nundi muntu ukajya mubaza binyuma ari undi muntu ndi inyuma cyangwa ansize nabi mitambihanagura ariyo ngo ni ndore wa mukurange umushuti wanje wansize Enwe ndamushime imunsi yansize neza. Lisandra yansize neza. Ushize nabwo yarafite time andangira uwo muntu arantuburira. Ninde ngo wari wamukurangiye? Lisandra. Niyo wari wamukurangiye. Aisha arangije arebye ukuntu ndi kwigira hambwa ati gwino basi bagusigira hano nange bari kunsiga. Ninsazi ninsazi. Ya. Turimo turagenda tugana ku musozo ubwo ngubwo ubu harya project turimo kugeza kuri ubu ngubu nizi kari nyinshi nago zivuga ngo zivemo ndi mugahinda kariza ugahinda kariza
wasanga kuri Teteri production ya YouTube channel. Nkaba no mu muturanye nk'ibisanzwe. Nkaba muri Big Mind. Nkaba muri My Heart. Nkaba mu nzira y'umusaraba. Nkaba mu Shavu. Nkaba filme ko ari nyinshira. Ubu rero shao ari nk'umuntu uri kunkundi cyane navuga filme yenda ngo ako ndumva rizi. Ndumva rizi. Eh nkaba no mu mwari. Umwari? Eh umwari series. Itambuka. Ica kuri Nuza Motherland. Ni fresh. Nkubazeho gato. Ejo bundi wagaragaye kuri stage ya Jeans Comedy. Aka video baraza kugashyira. Oya sha, none se ubu ni ngombwa. Baraza kugashyira mu aka video. Wagaragaye kuri stage ya ngombwa. Urimo kukata koko. Bira bintu byaje gute? Ya nagombaga nguha support Joshua tugakorana. Njye nubwa mbere nari ngiyemo. Ndamubwira atari ko ndi mu bantu bakunda kwitinya. Nditinya sinzi ni defariko. Arambwira atari ko wabikora. Okay, nzabanza neseye ndebe uburyo abantu banyakira turi kumwe nimbona banyishime nzagaruka njyenyine. Ni kuri rero twafashe icyemezo. Kandi nabonye abantu baranyakire neza ndanabashimira cyane. Ya abantu babyakire neza barabikunze naye narabikunze ko first of all byari bitunguranye nta muntu wari kubitekereza. Bari bazi ko ari Aline Gahongayire ugiye kuza babona ninjuje. Babona ni wowe. Byonyine kuba barambonye bakanahaguruka sobanuye ko nyine basanzwe banze narabyishimiye. Ya kandi barakwishimiye byari byiza. Urateganya rero no kwinjira muri comedy noneho stand up comedy. Cyangwa niyo byaba na sketch ukajya ujya ku ma stage ukabiperforming. Ya nkakuriya kwa bansabye. Nabyo mba numva nta mpamvu yo kutabikora kuko nabonye nabishobora. Nukureka rero kwitinya. Kandi buri usubije nk'inyoma. Ugatekereza neza ikintu gituma witinya wakibuka. Sinzi yo defo ndayigira ndite. Buri ushobora gusanga ari nk'umuntu wigeze kukubwira kudashoboye. Ahubwo abantu bakunze kumbwira ngo urashoboye nge sinibone mu bwo bushobozi. Kera buri ugakurikiranye ushobora gusanga hari uko ari umuntu wagusuze stimaga. Ariko nditinya pe nange icyo kintu nyiziho. Ukiyiziho. Ugomba kugikuramo rero. Imana izakinkure muko ngira ubwoba cyane. Kandi uzishyira ikizakigukuramo se. Icya mbere ni amasengesho. Cya ndasenga Peter. Imbaraga z'Uwiteka. Ndasenga na ikintu cya mbere nshyira mu buzima ni ugusenga. Icya kabiri ni ukwigira. Ya. Ibyo bintu uko ari bibiri bizatuma witinyuka. Tujye muri comedy ho rero gato dusoza. Comedy. Byoroshye. Urajya uhitamo umuntu umwe. Nsabi cyangwa Mitsutsu. Shahubwo se kugiye kungura. Mani rero reka nkubwire mbere yo gukompara abo bantu. Buri muntu wese afite ibintu byakora bitandukanye n'ibyundi. Ariko rero ntago wowe nuhitamo. Buri wese mfite icyo mukundira shiri. Kwebwe ntago turaba tuzi niba ari ukumukunda cyangwa niba ari uwo muri inshuti cyane cyangwa niba ari uwufana. Ntago bose turi. Wowe urahitamo gusa. Ntago turi close cyane durira mu kazi. Ariko nsabe murakinana. Yeye turakinana na Mitsutsu turakinana. Ariko nyine ntago turi close cyane. Ariko nanone buri muntu wese kubambwe afite ubuhanga bwihariye. Bose rero ni abahanga byangora ngiye kuvuga ngo kanaka kuko ibyo nsaba akoranaga ari byo Mitsutsu akora. Ariko rero buriya hari igihe byanga bikaba ngombwa ko umuntu ahitamo. Biraterwa na wumva ijisho. Iyo hari ikiko ni kanya. Byanze bikunze ntabwo wabirisha byose icyarimwe. Ahubwo ushobora nko kumbaza ngo nkarore runaka imeze gutya na gutya hagati ya Mitsutsu na Nsabi wayihereza ndabona nabasha kubakompana. Ariko kumbwira ngo ninde urenze undi. Byangura kuko buri wese afite ubuhanga. Ushaka gutora mu biki se nyine namutora mu biki. Wowe bitekerezeho mu mutwe wawe wumva aho babashyize hamwe watora. Bikinana nawe se? Wowe abazanye umuntu usetsa kurusha undi noneho. Aha, si nkorohereje. Sha bose ko barenze bro. Byanze bikunze wahitamo umwe. Bose bararenze. Ugomba gutora umwe. Ko barenzera. Ugomba gutora umwe. Aho ndifashe. Kiramani Captain Regis. Mubiki. Cha
cyakora kanu mite nkubwiraho mu gusetsa nabo natora kiramani ko kiramani imana listeriye kwera ko akunda gukora role z'abasirikare ari ibintu biri seri ariko na regis nawe nizakora kenshi nizo twamumenyeho ariko regis nge akenshi mbambona nasetsa kurenza nuza kiramani kila ariko kiramu mu bintu biri bya seremana ararenze okay turacyakomeza Sebu cyangwa Clapton Chibonge Ngaho mu gusetsa ze Kuri kongora bro Kuri kongora Waye uri kwanga guhitamo kandi kikuje mu mutwe ngiye n'icyo mbacaka Okay ngaho none kimvugira n'imuri kucyumva Mubicyarega nago uri kunsobanurira Nibyo nchaka kugira ngo wowe utore uzimpamvu yawe None umuntu bitekerezaho arasigara warwana nabyo mu mutwe amutoye mu biki Niyo mpamvu ndi kubishaka gutyo. Bose. Bose. Okay. Ninde wagukastinze muri Seburikoko. Yo, n'umupapa yaragiye kera. Bamwitaga muyobozi, n'umupapa ubyibushye yaragiye nagagikinamo. Niwe muntu wanzanye muri Seburikoko. Eh, yakinaga ari muyobozi muri Seburikoko. Yaragiye nagagikora. Ubyibushye niwe wanzanye muri Seburikoko niwe wagukastinze okay so ubwo niwe rero watumye uhura na Clapton Chibonge ya navuga ko ariwe navuga ko ariwe ko Clapton amenye muri Seburikoko niwe watumye muhura okay ninde muhanze urumva mu Rwanda watorera kuba Mr Rwanda wa natorera kuba Mr Rwanda Mr bajama bacu rareka mbarewe mubahanze Christophe aho ngarumva ko utsuje utangoye nago ngomba kukubwiza sobaze Mr Rwanda se nkurikije taye ye n'uburyo yifungamo n'uburyo ari seriye wallahi Yaba Mr Rwanda. Ninde wa ninde mukobwa watorera kuba Miss Rwanda mu muziki nyarwanda? Of course Norris. Norris utera. Wabitekerejeho neza? Nabitekerejeho. Nabantu uzababarebye. Bande naboni beza ariko nyoronje amahitamo ya choice yanjye. Norris. Okay. Mu ndirimbo zimaze iminsi zigezweho. Iyo ni yihe yuza kuba ujya muri video clip wari gusaba kujyamo cha jugumira nah none ndajugumira wa umva mukoburi na kibazo ndayikundira cye okay turacyakomeje mu ndirimbo z'amatora zimaze iminsi zisotse cha zirazo rero nanye ndi kubibona kandi sindazumva zose gusa iriya irimo Karufani yarankomye nago zose ndazumva ko ndi kumva ngo nagize supu yakoze indirimbo sindayumva ariko iriya yaba Karufani numvisha ari nziza numvisha ari fresh aho ni sawa cyane turimo tugana ku musozo rero niki wabwira abantu bari badukurikiranye first of all ndabashimiye kubw'umwanya wabo kindi kandi mbashimiye ko akomeza kunyereka urukundo mamuvi ngenda nkora agiye atandukanye burya muri comment nabyo bitwereka icyo abantu baba badutekerezaho rero ndabakunda cyane ikintu mbasaba ni uko bakomeza kuma support kuri ya gahunda navuze ko nshaka gukora projet yanjye ikindi kandi umuntu ushaka kunkurikirana birenze mfite platforms zigiye zitandukanye kuri Instagram nkoresha Alfonsina TikTok ni Alfonsina Nzayino kuri Fibi ni Alfonsina nuza Twitter ni Alfonsina waba ushaka no kunganiriza ukajya inbox tukavugana nibyo ikindi kandi nshimira namwe nanyakiriye nawe wakoze cyane kabisa kuduha umwanya wawe ndumva twasoreza hangaha yego nibutsa abantu ko abashaka amafoto meza video nziza bajya muri Didi Studio nimero yabo rero ni 07788 517139 iyo nimero ni nawe umfotora by the way Didi Studio ni wagufotora kera yajyaga mfotora aho kubusinzi
kutamaga promotion we wamuteye umugongo se ubundi foto za rimwe kabiri gatatu naga promotion naki ni kwanda maje kabisa bafite abana bageze anniversaire n'izindo occasion zose na muganyu ubukwe byose video n'amafoto barebaho mafotora neza cyane no mu rugo bagusangayo cyangwa handi hantu ushaka ko mujya mwajyana ubundi mujye gushaka akazi hanze y'igihugu Qatar na Canada na Dubai iyo bitarama travel irabajyana nkako kanya naho ubutaha the choice live nakagaruka the choice live.